Hello. Hello. Rise and shine, world. World. Hello. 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 Rise and shine. Rise and shine, world. Rise and shine. Rise and shine, world. Rise and shine, world. Hello. Rise and shine, world. Rise and shine. Rise and shine. Rise and shine. Rise and shine, world. Turn into heart. Amazina yanjye nitwa Mukamurenzi Clotilde, nimero yanjye ni 32. Yesu naduhana umugisha. Wabaye umunsi mwiza nubwo bitari byoroshye. Stage yagenze neza, bamwe twari dufite ubwoba, ariko turashima Imana ko yahaducishije, yadukuyemo ubwoba, yatumaze ubwoba. Ni ukuri byari byiza cyane ukurikije ko mbere byari bimeze. So stage rero yanshimishije cyane, nanyuzwe, ndumva umutima wanjye uguwe neza. Yego, Imana ibahereze umugisha. Ndumva kugeza aka kanya mfite icyizere ko no muri step ikurikiyeho Imana iri bubane nanjye. Mani dano mojisha muna fosi.